isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Bari Korinti ijoro rimwe nyagasani abongera Pawulo aramubwira ati witinya, ahubwo komeza uvuge ntuceceke. Ndi kumwe nawe kandi nta n'umwe uzahangara kugirira nabi, kuko abantu benshi muri uyu mujyi ari abanjye. Pawulo amarana nabo umwaka umwe n'amezi atandatu abigisha ijambo ry'Imana. Mu gihe Galiyo yatwaraga Akaya, Abayahudi bahuza umugambi wo gufata Pawulo bamujyana mu rukiko. Bamurega bagira bati uyu muntu yoshya abantu gusenga Imana ku buryo bunyuranyije n'amategeko. Pawulo ngo ajye kugira icyo avuga, Galiyo abwira Abayahudi ati Bayahudi, iyo bujya kuba ubugome cyangwa ubugizi bwa nabi murega uyu muntu najyaga kubumva, ariko ubwo ari impaka zerekeye ku nyigisho, ku mazina no ku mategeko yanyu bwite, nimubyirangiriza ubwanyu, njye sinshaka kuba umucamanza w'ibyo. Nuko abirukana mu rukiko. Ubwo bahera ko basumira Sosteni, umutware w'isengero, bamukubitira imbere y'urukiko, ariko Galiyo ntiyabyitaho na buza. Pawulo yongera kumara igihe kirekire i Korinti, hanyuma asezera ku bavandimwe, afata ubwato ajya muri Siriya, ari kumwe na Purisira na Akwila. Ageze i Kenkeriya, ariyogoshesha kubera umuhigo yari yarahize. Iryo ni ijambo ry'Imana. Imana niyo mwami w'isi yose. Imiryango mwese nimukome yombi. Musingize Imana mu rwamo rw'ibyishimo, kuko uhoraho umusumba byose ari utera bwoba, akaba umwami w'igihangange ku isi yose. Atuberera imiryango tukayihaka, amahanga akayashyira munsi y'ibirenge byacu, adutoranyiza umugabane udukwiye, akaba ishema rya Yakobo inkoramutima ye. Imana izamutse bayiha imbundo, Uhora azamutse avugirwa n'impanda, nimucurangire Uhoraho, nimucurange, nimucurangire umwami wacu, nimucurange. Imana niyo mwami w'isi yose. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati ndababwira ukuri koko, mwe muzarira ndetse muganye, ariko isi yo izishima. Mwe muzagira ishavu, ariko ishavu ryanyu rizabaviramo ibyishimo. Umugore yagiye kubyara arababara, kuko igihe cye kiba kigeze, ariko yamara kubyara umwana ntaba akibuka bwa bubabare kubera ibyishimo by'uko havutse umuntu ku isi. Namwe ubu koko mufite ishavu, ariko nzongera mbabone maze imitima yanyu inezerwe, kandi ibyishimo byanyu he kugira ibibavutse. Uwo munsi kandi muzongera kugira icyo mumbaza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Nyagasani yongeye kutubwira ati muzarira muganye, ariko isi izishima. Ibi yabibwiraga abigishwa be abategurira kwakira kwa gatanu mutagatifu. Ibi bizaba iby'akanya gato. Tubona ko isi yishima, abagome rimwe na rimwe banezezwa n'urugomo bagirira abandi, hari n'abakijijwe no guhemuka, ukaba wakwibaza niba Imana ibibona. Ariko rero ibi tubona ni umunezero w'amashara. Kuri twe abakristu, ibyishimo biri mu kwitanga. Yesu aduhaye ikigereranyo cy'umubyeyi uri kubise ubabara kugira ngo havuke ubuzima bushya, akabikora azirikana uwo ugomba kuvuka. Ibyishimo bya gikristu ntibijyana no kwibungabunga by'agakabyo. Pawulo atubwira ko tugomba guca ndetse mu magorwa akabije kugira ngo tubashe kogeza inkuru nziza. Ibi kanabitwibutsa bimwe Kristo ubwe yatubwiye ngo y'imbuto y'ingano itaguye mu gitaka ngo ihugute ikomeza kuba yonyine, ariko iyo ihuguse irumbuka izindi nyinshi. Umuntu wanga kwitanga agamije kwibungabunga aba yihitiyemo kurumba ubuziraherezo. Uwo muntu ntabwo azi kwikunda icyari cyo. Ibyishimo biri byo ni ibisangiwe. Kwa gatanu mutagatifu, intumwa zari zikomerewe, ariko byari ngombwa. Urupfu rwa Kristo yari intambwe ikomeye mu ihishurwa ry'ubuntu bw'Imana, igihe amaraso yamenwe yabaye incungu y'abantu benshi. Intumwa zari ziryohewe no kugumana n'incuti n'umwigisha wazo,
ariko byari bikwiye kwigomwa umunezero kugira ngo ugere kuri benshi icyarimwe nazo zirimo. Niyo mpamvu Yesu avuga ati, ubu mufite ishavu, ariko nzongera mbabone maze imitima yanyu inezerwe kandi ibyishimo byanyu he kugira ubibavutsa. Kandi ibyishimo birakomeza no mu bugingo bw'iteka bwubakira ku ngano y'urukundo umuntu aba yaragaragaje muri ubu buzima. Umubyeyi uri kubise ababara n'ibyishimo n'icyizere kuko ubuzima buvutse. Umubyeyi urara amajoro akorera abana be, urara ijoro arinze igihugu, abariho bahihibikana muri iyi minsi bashaka imiti, abemera kwigomwa bagafasha abandi bahereye kuri duke bafite, birabavuna ariko imvune yabo inyuranye cyane n'iyurara amajoro ashaka uwaca amajosi, urara rwantambi agambire kugusha abandi mu cyaha, uhemuka kugira ngo aramuke. Aba bahemu iyo ubarebye ubona bishimye, nubwo ibyishimo by'amahugu bitera umutima uhagaze, agakomye kose uti baramfashe, ugize ati ariko se ye, nawe utivanaho. Imvugo ya Kristo ishobora gutera bamwe kwibwira ko ubukristo burwanya ubuzima bwiza, kunezerwa, kuryoha, kwigusha neza no gufuraha. Hari ugeze avuga ko ataba umukristo kuko birwanya umunezero usanzwe wa muntu. Nyamara ko twemera ko umukristo wese ukuze aba azi neza agaciro k'ubuzima rwose. Urugero rw'umukristo ukuze ni uwemera guhobya Imana, umumaritiri. Umumaritiri ni umuntu ukunda ubuzima cyane ku buryo ashobora no guhara ubwe bwite kugira ngo ubw'abandi bubeho. Ashobora kwigomwa umutekano we n'urukundo rwabe kugira ngo abandi bawugire, kandi nawe nubwo yapfa muri ubu buzima, ijambo ry'Imana ritubwira ko hahirwa abapfa bizeye ubugingo bw'iteka. Pawulo mutagatifu akavuga ati, twabaho twapfa turi abanyagasani. Imibereho ya none ikesha byinshi abo bose bitanze kandi bakitanga bagirira gukurikiza inzira Yesu yabaciriye. Isaba ubutwari birumvikana, isaba kwitsinda cyane, kwizera kwinshi n'urukundo rwinshi. Abagenza batyo nibishime banezerwe, mwishime munezerwe, ibyishimo byanyu ntimuzabyaka. Koko hari itandukaniro rikomeye hagati y'urupfu rw'umugome n'urw'intungane, urw'umugiraneza n'urw'umugiranabi. Izuka rya Kristo ryabitangiye icyemezo ntakuka, ni ahari ry'ikuzo uko ibihora bisimburana iteka.